Okay sana. Yes, reka nongere ngushimire cyane wowe urimo kunyumva muri aka kanya. Urimo kudukurikirana uri mu bice bitandukanye by'igihugu cy'u Rwanda ndetse no hanze y'igihugu cy'u Rwanda. Uratwumvira kuri internet ndetse ukadukurikirana kuri YouTube channel yacu yitwa Audi Music Studio. Turi muri cya gisata cya entertainment muri bite muri Nyagatare, ariko tukamenya n'amakuru ari hirya no hino, tukamenya ukuntu bihagaze hirya no hino mu gihugu cy'u Rwanda. Right, nitwa Hosana the Sax. Iyi ni Audi Music Studio nkuko nabikubwiye. Tugiye kuba tukugezaho amakuru menshi atandukanye avugwa muri showbiz, amakuru avugwa mu myidagaduro cyane cyane ndetse no muri sport. Hey, ndakubwiza ukuri biraza kuba bimeze neza cyane. Reka nsuhuza abakunzi bacu batwumvira hirya na kure, abantu batwumva bari bwota amasimbi, inshuti zacu ziri muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, inshuti zacu ziri muri Canada, inshuti zacu ziri hirya no hino. Ndakubwiza ukuri yuko ni ibintu byiza cyane kandi turabishimira kandi turanabakunda. Ahubwo reka nkubwize ukuri yuko uyu munsi tuza kubana neza. Exactly, isaha yose mwaba muriho aho muherereye, reka nkubwire yuko aya n'amakuru agezweho kandi y'imyidagaduro. Tugiye guhera ku nkuru rero ivuga yuko indirimbo yitwa Unavailable y'umuhanzi Davido yaciye agahigo kuri Spotify. Ndaje nkubwire ukuntu byagenze rero. Indirimbo yitwa Unavailable ni indirimbo y'icyamamare Davido yafatanije na Musa Keys. Yaciye agahigo gakomeye ku rubuga rwa Spotify, aho yabaye indirimbo ya mbere yo muri Nigeria yumviswe n'abantu barenga miliyoni 100. Ntabwo byoroshye na gatoya, ntabwo ari ibintu wavuga yuko byoroshye kubera ko indirimbo kuba yarebwa n'abantu barenga miliyoni 100 kuri Spotify, ikaba n'indirimbo ya mbere n'ibintu bitangaje sana. Muramuzi cyane, n'umuhanzi akaba n'umwanditsi w'indirimbo yitwa David Adedeji Adelek, uzwi cyane ku izina rya Davido. Akomeje kwibikaho uduhigo abikesha mu bihangano bye. Kuri ubu rero indirimbo ye Unavailable yafatanije n'umuhanzi Musa Keys wo muri Afurika y'Epfo yamuhesheje ikuzo ku rubuga rwa Spotify, urubuga rukunzwe n'abatari bake hano kuri iyi si ya muzika ndetse n'isi y'imyidagaduro muri rusange. Iyi ndirimbo Unavailable ya Davido yasohotse kuri album yitwa Timeless, yasohotse muri Werurwe uyu mwaka. Werurwe n'ukwezi kwa gatatu. Iri mu zakunzwe cyane kuri iyi album, ikomeje kumwinjiriza gatubutse ku mbuga zicururizwaho umuziki sana ku rubuga rwa Spotify. Indirimbo yaciye agahigo ko kuba iya mbere yo muri Nigeria yujuje abantu miliyoni 100 bayumvise mu gihe cy'amezi 8 isohotse. My dear, amezi 8 yonyine. Indirimbo yitwa Unavailable ya Davido yakoranye n'umuhanzi Musa Keys yaciye agahigo kuri Spotify now. Iyi ndirimbo kandi ihatanye mu bihembo bya Grammy Awards 2024. Inahabwa amahirwe yo guhesha Davido igihembo cya mbere cya Grammy, iri no muzo yahimbye mu birori bya Trace Awards 2023 birutse kubera mu Rwanda. Murabizi ibirori by'ejo bundi rwose, maze akazamura amuranga mutima y'abanyakigali benshi bakavuga bati ewan Davido umuhanzi mwiza kandi umuhanzi dukunda cyane. Mwabyumvise rero, iyi ndirimbo yabaye iya mbere yo mu gihugu cya Nigeria, abantu barenga miliyoni 100 bamaze kuyumva. Unavailable, indirimbo ya Davido iciye akagahigo nyuma yuko imaze gusubirwamo igice cya kabiri kirimo umuraperi kazi Lato ugezweho muri Amerika. Muramuzi cyane umuhanzi kazi Lato, ndetse hashize n'iminsi 8 gusa icyamamare Shampoo na Ding Dong
bamaze kwisubiramo na Davido bwa gatatu. My dear, iyi ndirimbo kandi mwamaze kumva yuko inahabwa amahirwe yo kuzahesha Davido Grammy Award. Ikazaba ari award azaba abonye ku nshuro ye ya mbere. Davido nkuko mwabyumvise neza cyane ku mazina ye, ababyeyi bamwise ni David Adedeji Adeleka. Sana jewe nitwa Hozana The Sax. Nabikubwiye neza cyane yuko iyi ari Odi Music Studio, turi muri cya gisata cya entertainment, igisata cy'imyidagaduro, aho tukugezaho amakuru meza kandi amakuru agezweho mu myidagaduro. Ntuze gucikwa iyi nkuru, nkubwira yuko twayisomye ku Rwanda.com. Tukababwira nanone yuko tuza kubabwira amakuru menshi yavugwa mu myidagaduro. Hari inkuru nanone ivuga yuko umutoza wa Arsenal yahamijwe amakosa yo kwibasira abasifuzi. Abantu bakunda sports baribaza bati aya makosa ni ayahe? Uko biri kose ndaje mbabwire muri rusange, ndaje mbabwire ngo mbese n'ibiki birimo kuvugwa mu myidagaduro, cyane cyane muri sports. Ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru mu Bwongereza FA ryahamije Mike Arteta utoza ikipe ya Arsenal kwibasira abasifuzi. Mu ntangiriro z'ukwezi, uku kwezi turimo kwa 11, ubwo ikipe ya Arsenal yatsindwaga na Newcastle United igitego kimwe ku busa muri Premier League. Iki gitego ntabwo cyavuzweho rumwe. My dear, impamvu nuko Joelinton watanze umupira uvamo igitego kuri Anthony Gordon wagitsinze, byagaragaraga ko yawukuye hanze, ariko abasifuzi bo bemeza ko utari warenze wose. Nyuma y'uyu mukino, mu kiganiro n'itangazamakuru, umutoza wa Arsenal Mike Arteta yavuze ko abasifuzi bemeye igitego kitari cyo, ndetse nyuma n'ikipe ye ishyira itangazo hanze ryemeza ko batishimiye imisifurire. Now kuri ubu ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru mu Bwongereza FA ryamaze gutangaza ko uyu mutoza yarenze ku mategeko yibasira abasifuzi. Sana Mikel Arteta yahamijwe amakosa yo kutubahiriza itegeko rya FAE 3.1 bijyanye n'amagambo yavuze mu kiganiro yagiranye n'itangazamakuru nyuma y'umukino wa Premier League wari wahuje Arsenal na Newcastle United kwa gatandatu tariki 4 Ugushyingo. Amagambo yatangaje agaragaza imyitwarire idahwitse koko yibasiye abasifuzi kandi byangiza umukino cyangwa bigasuzuguza umukino. Na Mikel Arteta afite uburenganzira bwo kwiregura kugeza ku wa kabiri tariki 21 Ugushyingo. Mu gihe uyu mutoza atakwiregura agamwa n'aya makosa, ashobora guhanishwa kudatoza imikino runaka. Mwabyumvise neza cyane, n'umutoza wa Arsenal Mikel Arteta ashobora gufatirwa ibihano bikakaye cyane, bikaba byatuma ibintu bitagenda neza cyane rwose. Ndakubwiza ukuri yuko kandi mu kanya gatoya exactly ndaza kubwira inkuru ivuga yuko Lema yongeye gushinjwa gukorana n'imyuka mibi kubera ibyo yakoreye muri Arena. Ibyo yakoreye muri BK Arena murabizi, nanone arashinjwa gukorana n'imyuka mibi nanone. Ndakwiye inkuru nyibabwire. Now nyuma yuko rero Lema hakoreye igitaramo muri 02 Arena, abantu bacitse ururondogoro kubera uko yaserutse yambaye ibivuga ko bifitanye isano n'imyuka mibi ndetse no gukorana n'imbaraga z'umwijima. Man, mu minsi yashize Lema yashinjwe gukorana n'imyuka mibi inyura mu mikufi yambara, ndetse igitaramo yari gukorera mu gihugu cya Ethiopia kiza guhagarikwa n'idini rya Orthodox risanzwe ryiganje mu buyobozi bukuru bw'iki gihugu.
nyuma y'icyo gihe rero Rema yaje kunyomoza ayo makuru avuga ko adakorana n'imyuka mibi. Arababwira ati man, jewe ntago nkorana n'imyuka mibi mutazambeshyera, ahubwo avuga ko ari abantu bamubeshyeye kubw'inyungu zabo, ndetse yongeraho ko Yesu ari we mwami mu buzima bwe n'umukiza bigendanye n'aho yavukiye. Mu minsi yashize sasa Rema yakoreye igitaramo muri 02 Arena yo mu Bwongereza, hanyuma aseruka ku rubyiniro yipfutse mu maso anicaye ku ifarashi yaka umuriro, bituma abantu bose bahita bashamadukira kumureba cyane. Nyuma y'iki gitaramo rero abantu bavuze ko ibyo yaserutse yambaye, ndetse bamwe bemeza neza ko asigaye akorana n'imyuka mibi. Bavuga ko masike yari yambaye isobanuye imyuka mibi, naho ifarashi yaka umuriro ni ukubuza abantu amahwemo yo kubaho batumva ibihangano bye. Abantu niko babuze di. Bamwe mu bantu batizerera mu myuka mibi harimo bamwe mu bakomoka mu baya Benin muri Nigeria, aho Rema avuka. Bavuze ko ibyo kugereranya imyuka mibi n'ibyo Rema yakoresheje ntaho bihuriye, ahubwo ibyo yaserukanye byose bigaragaza umuco wabo muri iyi ntara sana. Then ku rundi ruhande rero Rema ahakana aya makuru avuga ko mask yari yambaye mu maso ishushanya umwamikazi Idia, mu gihe ifarashi yaje yicayeho igaragaza umuco wabo muri Benin. Impamvu abantu benshi rero bakunze gushinja Rema gukorana n'imyuka mibi ni ukuntu yamamaye mu myaka mike atangiye gukora umuziki, ndetse ejo bundi akaba yariyongereye ku bandi bahanzi mbarwa bo muri Afurika babashije kuzuza 02 Arena yahariya muri Nigeria, nubwo hari bamwe batizerera mu myuka mibi. Umuhanzikazi Efya wo muri Ghana aherutse gutangaza ko yanze inshuro nyinshi kujya gukorana n'imyuka mibi, nubwo yahawe usabe inshuro nyinshi, ariko akemera gukorana n'Imana, avuga ko ariyo imuha imbaraga sana. Then umuhanzikazi Black Shelif niwe wundi wari waravuzwe ko akorana n'imyuka mibi kubera ibishushanyo yiyanditse ku mubiri, asabwa no guhita bisiba bwangu niba ashaka ko akomeza gukora mu bushake bw'Imana sana. Nuko rero mwabibonye yari ifoto igaragaza uko Rema yinjiye ku rubyiniro, akaba ari nayo ikomeje guteza urunturuntu mu bantu bavuga ko yaba akorana n'imyuka mibi. N'amakuru agiye atandukanye abantu bakwiriye kuba bamenya. Reka nanone nkwibutse yuko turi mu gihe abantu bakwiriye kuba bamenya iki kintu. Ati Rwanda ubuhanzi yagarutse ku nshuro yayo ya gatatu season 3 now. Reka nze kubabwira now ukuntu ibintu noneho bihagaze muri Ati Rwanda ubuhanzi. Ni amakuru rwose nagiye nkurura, makuru ameze neza cyane muri Ati Rwanda ubuhanzi. Murabizi ko ari irushanwa mu by'ukuri rizenguruka igihugu cyose rigamije gushaka abanyempano mu byiciro bitandukanye. Ndakubwiza ukuri yuko irushanwa ryagiye rikundwa n'abantu batari bakeya. Rero hano mu karere ka Nyagatare hari itangazo abahanzi ndetse n'abanyempano bakwiriye kumva. Yes, noneho ni ukuvuga ko urubyiruko rwo mu karere ka Nyagatare ruri hagati y'imyaka 18 ndetse n'imyaka 30 rufite impano mu byiciro 9 bikurikira. Ubwo tugiye kubivuga uko byakabaye. Inshuti zanjye rubyiruko, ibi byiciro mukwiriye kubyumva kandi mukaza no kumenya ibyiciro murimo, kuko turaza kubivuga mu ndimi ebyiri. Ndavuga ururimi rw'Ikinyarwanda ndetse n'ururimi rw'Icyongereza nk'uko byasobanuwe hano. Icyiciro cya mbere ni icyiciro cy'ubugeni bwifashishije ikoranabuhanga. Mu rurimi rw'Icyongereza dukoze kubyita digital art.
icyiciro cya kabiri ni icyiciro cy'ikinamico n'urwenya, acting and drama. Icyiciro cya gatatu ni icyiciro cy'imbyino cyangwa se dance. Icyiciro cya kane ni icyiciro cy'imideri, mu cyongereza twita fashion design. Icyiciro cya gatanu sasa ni icyiciro cy'umuziki, music. Abahanzi, abaririmbyi bakora umuziki, please mwiyandikishe, then mujye muri ati Rwanda ubuhanzi, mugaragaza impano zanyu. Icyiciro cya gatandatu ni icyiciro cyitwa ubusizi n'ubuvanganzo, literature, cyangwa se mu gifaransa literature. Now mu gifaransa ni gutyo byitwa, ni literature, bwaba ubusizi nyarwanda cyangwa se ubusizi mu zindi ndimi, ibyo bintu bikaza kugenda neza cyane. Reka nsuze umusizi witwa Leki, aho yibereye hano mu gisata cy'imyidagaduro hano mu karere ka Nyagatare. Icyiciro cya karindwi nanone ni icyiciro cyitwa ubugeni, visual and plastic arts. Icyiciro cya munane ni icyiciro cyo gufotora, photography, ibintu by'amafoto, murabyumva neza cyane. Then icyiciro cya nyuma ni nacyo icyiciro cya 9 ni icyiciro cyo kwandika no gutunganya filime. Murabyumva neza, ni film making. Now rero urubyiruko rukanguriwe kwiyandikisha ku kigo cy'urubyiruko cya Nyagatare kirimo gukorera kuri stade ya Nyagatare kubera imirimo yo gusana aho gisanzwe gikorera. No, abantu bashaka kwiyandikisha bagomba kwiyandikisha bitarenze tariki 20 Ugushyingo 2023 kugira ngo bazitabira amarushanwa azabera ku rwego rw'intara y'Iburasirazuba mu karere ka Kayonza kuri Midland Hotel tariki 23 z'ukwezi kwa 11 2024 hazaba ari ku wa kane. Ni itangazo ryatanzwe n'umuyobozi ukuriye urubyiruko muco na siporo hano mu karere ka Nyagatare. Banyakugira imana rubyiruko ndetse n'abanyempano murasabwa kwiyandikisha kugira ngo mwitabire iri rushanwa, ibintu bikomeze kugenda neza cyane. Iyi ni Odi Music Studio, turacyari mu makuru y'imyidagaduro, tubabwira yuko wakora subscribe niba utarayikora kuko tumaze gukundwa n'abantu batari bakeya. Nawe ubaye umwe mu badukunda ntabwo byaba ari bibi, ndakubwiza ukuri. Nitwa Hozana the Sax. Aya ni amakuru ndimo kugenda nkubwira, amakuru y'imyidagaduro. Hari inkuru nari nakubwiye ko nza kukubwira nanone, inkuru nziza cyane hano iri ku Rwanda.com. Kayirebwa Cyusa ndetse na Luti Joel bari mu bazaririmba muri MTN Iwacu Muzika Festival. Ni inkuru iri hano ku Rwanda.com. Sana abanyamuziki bubakiye inganzo yabo kuri gakondo barangajwe imbere na Cecile Kayirebwa bagiye guhurira mu gitaramo MTN Iwacu Muzika Festival gakondo kizaba ku cyumweru tariki 26 Ugushyingo 2023. Ni kimwe mu bitaramo byari biteganyijwe muri iri serukiramuco rya muzika ryabanjirijwe n'ibitaramo byabereye mu ntara zitandukanye z'u Rwanda. Iki gitaramo kizahuza Cecile Kayirebwa, Muyango, Ruti Joel, Cyusa Ibrahim ndetse n'itorero Ibihame, kandi kikazabera muri BK Arena mu mujyi wa Kigali. Sana umuyobozi wa East Africa Party Mushama Joseph Bubu uri gutegura iki gitaramo yabwiye Inyarwanda ko sana kuri inshuro batekereje ku bahanzi ba gakondo babategurira iki gitaramo, kandi bite cyane ku bahanzi bazwi muri iyi njyana. Ati ni igitaramo twiteze ko kizafasha benshi mu bakunda gakondo kuko tuzataramana n'abahanzi bakuru muri gakondo ndetse n'abakibyiruka bazwi muri gakondo. Rero nabavuga ko ari umwanya, navuga ko ari umwanya mwiza ku bakunda aba bahanzi n'inganzo.
sana. Ibitaramo bya MTN Iwacu Muzika Festival byabereye mu majyepfo y'u Rwanda mu karere ka Huye, mu burasirazuba, byabereye mu karere ka Ngoma, mu burengerazuba, byabereye nanone mu karere ka Rubavu, naho mu majyaruguru byabereye mu karere ka Musanze. Ibiciro byo kwinjira muri iki gitaramo byerekana ko ari ibihumbi 10 ndetse ibihumbi 15 ndetse n'ibihumbi 20. Abahanzi bazaririmba muri iki gitaramo batangiye imyiteguro basubiramo zimwe mu ndirimbo zabo, bitegura kuzasusurutsa abakunzi babo muri iki gitaramo. Ibitaramo byo mu ntara bya Iwacu Muzika Festival byaririmbyemo Bruce Melody, Riderman, Arin Sano, Bushari, Chris Easy, Bwiza, Neo Bosco ndetse na Africa. Ngaho rero ushaka gusoma byinshi kuri iyi nkuru wajya inyarwanda.com, uraza kumenya amakuru menshi y'aba bahanzi Cecile Kayirebwa, Luti Joel ndetse na Cyusa Ibrahim ndetse n'ibihame by'Imana, itorero rikomeye hano mu Rwanda. Ni itorero nanone nasomeye uko rigamije kwigisha umuco nyarwanda, kuko abaritangije ari abantu bakuriye muri uwo muco ndetse bakoze n'amateka menshi cyane cyane mu kubyina kinyarwanda. Ngayo nguko nuko twamye tumeze, nuko amakuru y'uyu munsi dushizeho akadomo. Turakurarikira kuzabana natwe mu makuru ataha, tukubwira nanone yuko iyi ari Odd Music Studio, ni studio imwe rukumbi erereye mu karere ka Nyagatare. Muhanzi ufite impano zitandukanye ndetse n'amakorali, please mugane Odd Music Studio, tubakorera ibintu byiza cyane, turabakunda. Mukore subscribe niba utarayikora, kora share, kora like ndetse wandike na comment uko ubitekereza. Niba udukunda utubwire ko udukunda, natwe turagukunda. Nitwa Huzana the Sax, ndagushimiye.